account kuva yagera muri equipe ya Chelsea ne mukinyi wagize appearances nyinshi ne mukinyi wagaragaye match muri match nyinshi kurushaho muri equipe ya Chelsea cyo ni cyambere noneho ni ne mukinyi watangiye match nyinshi kurusha abandi kuva yagera muri equipe ya Chelsea aho yagaragaye muri match zijya ku 111 zose yazibanjemo ne mukinyi wabanje muri match nyinshi muri equipe ya Chelsea Niyo mukinyi wakinnye iminota myinshi kurusha abandi muri equipe ya Chelsea iminota igera ku 9784 bisanzwe ko niyo mukinyi wagize wakinnye iminota myinshi kurusha abandi bose bigena na match yakinnye ko ari nyinshi nanone yazibanzamo Niyo mukinyi watsinze ibitego byinshi bigera kuri 27 kuva mu kuva yaza mu nyine kuva kuva yatangira kuruza muri equipe ya Chelsea Niyo mukinyi watanze assist nyinshi kurusha abandi bose muri equipe ya Chelsea kuva yaza muri equipe ya Chelsea yatanze assist zigera kuri 22 ne wa mbere wabikoze Niyo mukinyi waremye uburyo bwinshi bwo kubyara ibitego uburyo bugera kuri 2027 muri equipe ya Chelsea Ibi byose nkubwiye Mason Mount niyo mukinyi wa mbere mu guta mu gukina match nyinshi niyo mukinyi wa mbere watangiye mu match nyinshi niyo mukinyi wa mbere wakinnye iminota myinshi niyo mukinyi wa mbere watsinze ibitego byinshi niyo mukinyi wa mbere watanze assist nyinshi niyo mukinyi wa mbere wari mu buryo bwinshi bwo kubona ibitego brother umva umukinyi Manchester United guze brother umva umukinyi ibintu muri kwivugisha ngo urabona ngo umwaka ushize ngo ntihagaragaye cyane ngo twindi ngo mu Chelsea wumbye iki abandi ngo Manchester United ngibonye kimwe ni Mason Mount ngo niki kidasanzwe agiye kuzana umva uyu muhungu ikintu cyitwa kurema ibitego ibaze uburyo bugera kuri 2027 niyo mukinyi waremye uburyo bwinshi kurusha abandi bose mu equipe ya Chelsea bamwita Mason Mount Niyo mukinyi ikipe ya Chelsea yari ifite wari ishyiga ry'inyuma ryayo ni ne mpamvu afana ikipe ya Chelsea ntiyaruke benshi se yaruke ba Mateo Kovacic yaruke ba Ngolo Kante yaruke ba Kai Havertz yaruke ba Kardu Kulibali Robin Loftus-Cheek yaragiye kane n'umwana wa academy yabo yaragiye bari kuye Eduard Mendy umunyezamu wabo Chelsea iraza kuza kurekura Christian Pulisic iraza kuza kurekura ba Pierre Aubameyang ariko umwe mu bakinyi bari ikipe ya Chelsea numungu itwa amini bari afana equipe ya Chelsea numungu itwa Mason Mount Mason Mount yabari kubiri apart iyi mere igaragaza ibintu bintu byose nawe ikomeza gushengura afana equipe ya Chelsea niwe mukinyi wavuye muri afate wari product equipe ya Chelsea wavuye muri academy wasaga naho ari siga d'inyuma kwenda abandi bose ari poste nashyize ko mugazanye nkonya magana yikoze ntebya bari muzanye mubona umuntu atebye ntukagira ngo hari ngo ni ikindi kintu kiri behind navuze ngo expectation batekerezaga ko Mason Mount is new Frank Lampard ako reality Mason Mount became Juan Mata Mata nawe mukimeza cyane ikipe ya Chelsea aza kuza kwisoka muri kitabo Manchester United so uyu Mason Mount muri kuvuga gutya sasa nashaka none namwe ibitekerezo kuko ndaje kano karonga cyane no kumboga zanjye nkoranyambaga mumpe ibitekerezo mumbwire Mason Mount ikipe ya Chelsea umukukije ni mabere imbere tsanga muramutekereza gute muri Manchester United muratekereza kare umukinyi ugiye gukora ibingana cyo muri Manchester United muratekereza kare umukinyi uzakeneshwa ta muri Manchester United Manchester Casemiro Manchester Bruno Fernandes Manchester Christian Eriksen muratekereza ka Mason Mount ni umukinyi ugiye gukina te muri Manchester United ese araza koza gukina box to box play akomeza akore nk'ibi ngibi yakoraga kuko no mu cyose amaze kutweka ko box box play ya ikina kana ke cyane cyane byagiye binawo cyane kesho gashoka mizuko Thomas Tuchel agi hari sometimes ajya no mukinisha muri muri ya mediana yakundaga gukora mediana ke cyane makinyi babiri wasanga ari ngoro kante na Mato Kovacic ariko habura mu umwe meze amonte akamukura imbere yo gamuteretse akamugara inyuma kandi ukona kabikira neza cyane ni umukinyi uri nabango is a multi player wa mukinisha box to box umukinisha ni muri 10 wa mukinisha iburyo kuri karindwi umukinisha ibumoso numwe mu bakinye bango kumujya muri groupe yawe ubugize umukinyi wa multi player kabisa mwiza cyane umukinyi uri polivara gukinye mu buryo bw'icyo tarukanye cyane cyane uburyo bwo gusatira Mason Mount yagufasha cyane imibare muri equipe ya Chelsea imugaragaza nk'umukinyi w'imbere kandi ibi byose nkwereza ni mediateur ndee mukinyi ufite ego yishikusha abandi ni mediateur watanze assist yishikusha abandi cyamaze ijoro ryose amwe bitwaje rwo kutavugana n'inshuti n'abavandimwe